Meze bite. Barankubita bari bambuje. Gukora akazi ariko ndi bon urabona ko bimeze neza cyane. Neza na family. Cyane. Ino ntembe ngo wicemo niyo wavugiyemo ijambo rizima rutandi wavuze wabaho. Bro, ari mu mwaka w'2022. Ukwezi sinkwibuka neza ariko nko mu kwa 9 gutyo. Uko akenda nko kuzaba, uko akenda kwa 10. Iyi ntebe twiceye muri position yeze gutya. Nibwo bwana nyine byo gutereta. Nibwo navugiye ko mukunda niho twakundaniye bwa mbere. Intebe wari uyikuye he ko nabaga muri bibi. Actually hano niho twareberaga televiziyo. Niho twareberaga filime. No kuvuga yari nimugoroba, sinibuka nimba ari Friday cyangwa Saturday. Amunsi umwe muri iyo ngibiri. Kicaye turimo kureba abantu babaga bicaye ari barimo kureba amakuru cyangwa imipira cyangwa amafilimi. No kuko amatara yabaga azimije. Abantu bakundana babaga amakuple yabaga yicaye inyuma urabyuma ntabwo mwakicaye imbere mukundana. So n'abatereta rero nabo babaga baraye inyuma urimo uragerageza amahirwe yawe rero gakunda. Ubwo mu kugerageza amahirwe yanjye rero twari twa ariko wabona ko harimo akantu kabeho nibwo umubwiye ngo tujyane kureba televiziyo ya kamera mukicarana ku ntebe inyuma wabonaga ko hari igishoboka. So iyo umaze kubona rero mu kibuga hari igishoboka ijambo rarivuga ufata risque. Maze gufata risque rero niho habyaye gukundana gatanya nawe niho habyaye kanuka. Icyo kibuga kamo wakanga yose ute yigaga mu wa gatandatu. Yigaga mu wa kanga yigaga mu wa kane. Epfuye wari ugiye wari umusize ntabwo wari ufite impungenge ko kugenda. Oya nibwo nari urumva nibwo umwaka wari ugitangira n'escolaire yatangiraga mu kwa cyenda ubanza cyangwa mu kwa munani kurangira simbyuka neza. So nibwo twari tukihura nawe yari amaze iminsi aje kwiga nabonaga akiri umwaka kandi ntabwo ubuzi ko bizamera igihembwe ari asigaye ibindi bihembwe nka bibiri aho ari mu gihembwe cya mbere. So ya 2022 kugera 2019 ni imyaka itari mike. Ni iki wibuka noneho aka kanya muri kumwe hano? Rire jambo maze kumubwira kuko mu kanya umubwiye menshi ntabwo yabitekerezaga ibyo ngiye gukora. Abonye nzana intebe ndamubwira ngo ngwino mubwira ngo waretse nkirangiriza ko arimo aribuka ukuntu byari bimeze nawe yigaga hano muri refe burezi ndamubwira ngo mbabarira uze nkwereke ikintu ugeze hano ndabimwibutsa cyose ama yakabizo hano arayongorera ngo wabo ndishimye yayishimye kandi tunaza no mu Rwanda twarabipanze ko tuzasura kino kigo twahuriyemo tukanayerekana abana aho twakundani. So turakoze cyane urakoze cyane yemi.